Ry'Imana, yewe we, kiriya gihande rwose, yewe we, wowe wavuga ko nziza ikirangegere gigonze ni yandi. Ayowe, ntabyemera bino ngibi, nta nubwo byavamo. Yewe, harapfuye we, yewe we. I want problems always. Ndamwica we. Iki kigali nanjye ndagitahana. Iri gare njye ntabwo wagomba ngo Ntabwo bivemo. wanyagurira igare nanjye cyane. Ugomba kumuha amafaranga ngajya kwa Ndakubwira muganga. Ngo rekuza ntari ibituro by'igare, ko iri gare ntarigomba Okay, kuva. Hasi rero. Hasi za nuko ni abandi. Nuko Niba se nugiye gura uhita wiruka wenda imodoka. Haraza abandi banyabiziga. Iri gare ngomba kuritana cyangwa amafaranga. Yewe, icyo urakora cyose iri gare ntajya ava. Shamani. Ntabwo ari igare rikugonze. Gusiga ni vuba vuba. rikugonze. Ndavuze ngo iri gare vuba vuba. Njye ntabwo iri gare ntajya gura noneho kugira ngo mubyemere. Iri gare reka mwana, reka nijane. Njye mubabare mutacyura iri gare. Ndavuze ngo rakuza iryo gare vuba vuba. Mbona rimwe warakuza iryo gare. Ariko ntabwo mwaritahana. Parika hano se vuba vuba. I don't want peace. I want problems always. Umusaza ni ibintu bigoye kubiganza neza. God have mercy upon us. Ceceka nawe, sibyo? Tuza gukora ibintu. Ceceka vuba, ceceka. Igare ryanjye ntabwo. Ceceka nkubaza hano wumve. Eh, mbaza. Ndakubaza ngo Aramo amafaranga yo kujya kwa muganga. Uretse gato, tuza nawe. Ayiki se? Njye nta mafaranga namuha nubwo nawe Ceceka sha. Umva, nubwo uri kuza kumushyigikira, njyewe I want nagiye mu problems muhanda ameze always. utya, noneho nkagaruka utya, none wowe uri kuza nta bibazo uri gukemura, ahubwo uri gukubita umuntu. Ndakubaza ibintu bibiri. Ahubwo se ntabiguma mfite? Ndakubaza ibintu bibiri. Bimbaze ntariba, ariko njye igare ndaricura. Uyu muhanda wagendaga uri kuwibayuramo ni uwa Sikoca? Noneho nta binyabiziga Subiza! byazaga, kuko njye umuhanda nawuguze, oya, ni uwa muzehe. Ndakubaza isiko yazanye imashini muri uyu muhanda ku buryo wagenda uriratamo nk'igihwagari, ntabwo waba ufite. Ntabwo ari ngombwa ngo papa ari we ushyiramo umuhanda mu bimashini. None uyu muhanda ni uwa Siko? Ariko man, wajya ukubita gakeya. Ariko yani waje kwita gake, uyu muhanda ni uwa Siko? Oya, ntabwo ni uwa papa. Uwa Siko? Isiko afite umuhanda hano ngaha. Akoze man, genza gakeya nyine nisobanure, sibyo? Eh. Njyewe n'imbabazi zirazamo, ariko njye ntabwo nkunda ibiguma. Njyewe nubwo urabona iki kiririsi gutya kugeza hariya niwe yagikoze, ariko njye Ariko ndeba. Kurira. Uri kunsubiza ibintu ndi kukubaza. Uriya mwana w'abandi ugonze ugenda uri kwibayura mu muhanda uramuvuza ngahe? Arega. Niko bababwiye. I don't want peace. Niko bababwiye. I want problems always. Ikinyabiziga, sibyo? Eh. Mu gukata gutya Eh eh. ankubise urutugu mbe ndirutse. Eh. Ubonye uburyo nsize hasi. Eh. God Neze mu have mukinga. mercy upon us. Wamusangaga mu mukono ugiye he? Yihangane. Noneho se Wamusaga mu mukono nuko ugiye he? bakoze umuhanda nta mikono basizemo. Ariko uri Njyewe igisebe. nanyuraga mu wanjye kuko nagendaga nzenza. Batashyiramo umukono ku buryo waza uzenza uzenza. Uyu muhanda ni uwasiko, nakubaje.